Imana yaremye isi yikunze ndetse irema isi yitondeye kuko yifuzaga kugira ubuturo bw'abana bayo. Nari igiye kureba yagombaga kumutuza muri ubu bwami bwiza ndetse yagombaga kuba uwo muntu agategeka. Hari urugamba rwabaye hagati y'icyiza n'ikibi, hagati y'intwari ikiranuka ndetse na Sekibi. Sekibi ashaka kwigarurira ubwo bwami umuntu yari yahawe. Uru rugamba rwahereye mu ijuru aho Satani yaje kwireherezaho ibihumbi byinshi by'abamarayika ndetse 1/3 cy'abamarayika, ariko ntibyaje kumuhira kuko Imana yamwirukanye mu ijuru maze isi bikushije ishaka. Ubwo rugamba si rwo rushoje ahubwo nibwo rwari rutangiye ndetse ubu hafi kugera ku mahenuka. Ibyanditswe byera bitubwira ko uru rugamba ruzaba hagati y'itoro ry'ukuri ndetse n'itoro ry'ikinyoma. Abagore babiri, umwe utunganye ndetse n'undi umumaraya, nibo bagereranwa n'ayo madini yombi. Idini y'ikinyoma izagerageza kurenganya idini y'ukuri, ariko urugamba ruzasoza idini y'ukuri nesheje. Imana yifuza gushyiraho ubwami bushya, ubwami butarimo icyaha, ubwami burimo umunezero iteka ryose. Imana irararikira abantu bose kwemera kwiyunga nayo kugira ngo ibahe umunezero nk'uwo yari yarageneye abana bayo muri Edeni. Imana irakurarika wowe nanjye. Nyuma yuko tuboneye hamwe icyisho cya kabiri cyatugaragarije imiterere y'ubupapa n'uburyo ari bwo bwami buzabaho nk'uko twagendaga tubona muri Daniel 2:7 ndetse n'ibyahishuwe 13:17 ndetse tukaza kubona n'imiterere y'ubupapa nka Antikristo mu rwa 2 rwa Tesalonike. Twabonye ko abagorozi ba kera bose bizeraga ko ubupapa ari bwa Antikristo wavuzwe na Bibiliya, ndetse ko umugore mu byejo 17 ari itoro ry'i Roma kandi kari we uyoboye icyitwa Babuloni. Bazango mbese Babuloni ni iki? Ubundi Babuloni biva ku ijambo Babeli. Babeli bisobanuye irembo ry'Imana imwe. Noneho Babuloni yo bigasobanurwa irembo ry'Imana nyinshi. Iri jambo bwa mbere ryakoreshejwe bavuga ubwami bwa Babuloni, ariko nanone rigaruka mu minsi y'imperuka ndetse mu bahanuzi buvuga iby'iminsi y'imperuka buvuga ikindi kintu gitandukanye n'ubwami bwa Babuloni, kuko dusanzwe tuzi ko ubwami bwa Babuloni already bwarasenyutse, bwararangiye. Ariko nanone iri jambo rikagaruka mu byahishuwe igice cya 14, igice cya 15, 16, 17, 18 rigenda rigaruka. Niyo mpamvu rero tugiye kwita ku cyo risobanuye, kuko nemashije kubivuga ijambo Babuloni tubonye ko risobanuye irembo ry'Imana nyinshi. Irembo ry'Imana nyinshi ni ibintu bisobanutse. Hari irembo ry'Imana imwe, hakabona irembo ry'Imana nyinshi. Irembo ry'Imana nyinshi rero birumvikana niba tugiye kubishyira mu buryo bw'imisengere kuko tugiye kubibona ni uburyo bw'imisengere bwose buvanga ukuri n'ibinyoma nk'uko tukubona muri iki gihe. Ariko nanone hakazamo n'imisengere ya gipagani kuko nayo ni irembo ry'Imana nyinshi zitandukanye. Mu by'ukuri twahoranyije rero Babuloni mu minsi y'imperuka nta kindi bisobanuye, ni amadini yose asenga mu buryo bw'ikinyoma arangajwe imbere n'itorero Gatolika. Ikindi twabonye nuko twabonye yuko mu byahishe 13 hatubwira iby'inyamaswa avuye mu nyanja, kandi inyamaswa ikaba yari yari ifite ubutware bukomeye yahawe na Satani. Ibyo byose nk'uko twabonye mu cyisho cya kabiri twaje gusanga ko byavugaga ku bupapa, ariko kugezana n'ubu hari ibintu bitarasobanuka neza. Nubwo twagerageje kugenda dukomeza gusesengura, ariko hari bitarasobanuka neza ku bintu bigendanye n'ukuntu ubupapa bugomba kuzongera kwigarurira isi, kuko twabonye mu byahishe 13 ko uruguma itoro ry'ubupapa ryagize
rwagombaga gukira, kandi rwagukira k'uruguma byari bisobanuye ko ubupapa bwagombaga kongera bugategeka isi, ndetse bukongera bukagira isumbwe n'imbaraga hano kuri iyi si. Nuko rero ndagira ngo muri cyiciro cya gatatu tuze noneho gusesengura imiterere y'ubupapa n'uburyo ubupapa burimo burategeka muri iyi minsi, n'uburyo burimo buragerageza kwigarurira isi yose, ndetse turuze kuza kubona ko isi yose kugeza ubu irimo irapfukamira ubupapa, kandi ko ubupapa bumaze kugera aho bubasha kunezezwa n'ibyo bumaze kugeraho bijyanye n'uko bumaze kwigarurira isi yose. Kugira ngo dusobanurirwe amabanga akomeye, reka tubishakire muri Bibiliya. Turareba muri Daniyeli igice cya 8 ku murongo wa 23 niho turuze guhera. Ndagira ngo mbamenyeshe ko Daniyeli igice cya 8 nanone hatubwira ibyerekwa Daniyeli yabonye iyerekwa ry'imfizi y'intama n'isekurume y'ihene. Ibyo nabyo byasobanuraga ukuntu amami yagomba gukurikirana uhereye ku bwami bwa Medi na Peresi ukageza ku bwami bwa Babuloni, ku bwami bw'ubupapa ubwo dufite ubu ngubu bw'agahembe gato. Ndagira ngo rero duhere ku murongo wa 23 mwumve uko Imana yasobanuye uko imiterere y'agahembe gato izaba imeze mu minsi y'imperuka. Ku murongo wa 23 aravuga ngo igihe ubwo bwami buzaba bwenda gushirira, abanyabyaha bamaze gukabya, umwami w'umunyamwaga umenya ibitamenyekana azima, imbaraga ze zizaba zikomeye ariko ntizizaba arize ubwe. Uyu murongo ubwawo urasobanura ibintu bikomeye, kuko bavuze ngo igihe ubwo bwami buzaba bwenda gushirira, ni bwa bwami bwose bavuze igihe buzaba bwenda gushirira, birumvikana neza ko ari igihe ubupapa buzaba butegetse, kuko tuzi ko kurinda kugeza ubu tuzi ko ubupapa ari bwo buzategeka hanyuma mu ngoma ya Roma. Nuko rero igihe ubwo bwami buzaba bwenda gushirira, abanyabyaha bamaze gukabya, ndatekereza ko mwiyumvisha ko ari iki gihe turimo. Umwami w'umunyamwaga umenya ibitamenyekana azima. Bishatse kuvuga ngo mu bwami bw'ubupapa hazima umwami uzaba ukomeye kandi uzaba ufite ubuhanga butangaje, ariko ngo azaba afite imbaraga zitarize ubwe. Ntekereza ko iri jambo ritaryumvikana, kuko twabonye ko ikiyoka Satani yimutse yarangiza agahaguruka mu ntebe mu mwanya yicayemo agahereza ubupapa imbaraga. Bityo rero imbaraga ubupapa buzakoresha mu minsi y'imperuka si imbaraga zabwo, ahubwo ni imbaraga za Satani ubwe. Azarimbura bitangaje, azabasha ibyo yagambiriye, azarimbura abakomeye n'ubwoko bw'abera. Hano naho arasobanura uburyo izi mbaraga zategeka mu minsi y'imperuka zizakora ibikomeye, ngo zizarimbura abakomeye, ndetse ngo zizarimbura bitangaje, ndetse n'ubwoko bw'abera n'amadini. Azigira inama ituma abashishwa byose n'uburyarya. Azigira inama zituma abashishwa bose byose n'uburyarya. Niyo ngo azaba afite imikorere ituma abashishwa ibintu byose abigeraho, ariko Bibiliya ubwedushyuriye ko iyo mikorere ye ntizaba ari y'ukuri, ahubwo bizaba ari uburyarya gusa, bizaba ari uburyo bwo kwiyoberanya. Ngo kandi azishyira hejuru mu mutima we, azarimbura benshi biraye, ndetse azahaguruka kurwanya umwami w'abami. Azarimbura benshi biraye, ndetse azahaguruka kurwanya umwami w'abami. Nta kindi ubupapa bukora, ubundi burimo bararwanya ingoma ya Yesu Kristo, burashaka kwimika ubwami bw'abo hano ku isi kandi bugasimbura ubutware bwa Yesu Kristo. Ikindi ni uko azarimbura benshi biraye. Abantu muri iyi minsi bariraye cyane, batwawe na business no kwinezeza no gukora ibindi byinshi, ntabwo bitaye ku by'ubugingo bw'iteka ryose. Niyo mpamvu bariraye, kandi ubupapa buzabworohera gutwara abantu benshi n'iminyago, bikurikije ko abantu batitaye ku gakiza kabo. Ariko azavunagurika ntawe umukozeho. Ibi birasobanura iherezo ry'ubupapa n'ukuntu amami yose azarimburwa, nk'uko tuzagenda tubibona ndetse nk'uko twabibonye. Ndagira ngo rero kugira ngo twumve dukomatanye amasomo asobanura ibi neza, turuze no kujya mu Byahishuwe 13 nanone tuhagaruke, tuze kureba andi mabanga ahishemo, araduhishurira uko imitegekere mu minsi y'imperuka izaba imeze. Ngeje 13 aravuga ngo nuko mbona ku murongo wa 3, nuko mbona umwe mu mitwe yayo usa n'ukomeretse uruguma rwica, ariko urwo ruguma rwawishe rurakira, abari mu isi yose bakurikira inyamaswa bayitangarira.
Muri Daniyeli 8 twe tumaze kubona ko ubupapa buzafite uburyo bw'imiyoborere n'imitegekere n'uburyarya bukomeye buzatuma ubupapa bashishwa ibintu byose. None hano mu byerekezo 13 ho bahise batubwira ko ubupapa buzagira imigambi ikomeye, ndetse iyo migambi izatuma ngo abari mu isi bose bayikurikira bayitangarira. Baramya icyo kiyoka kuko cyahaye iyo nyamaswa ubutware bwacyo. Mu binyuze mu kubaha ubupapa no kubupfukamira, nta kindi abantu bazaba bakora uretse kuramya Satani. Ngo baramya iyo nyamaswa bati, ninde uhwanye n'iyi nyamaswa kandi ninde ubasha kuyirwanya? Bishatse kuvuga ngo mu minsi y'imperuka abantu ubwabo bazisanga mu mbaraga z'ubupapa ku buryo bazaba badashoboye kuyirwanya, ku buryo abantu bose bazajya bicara bati, ninde wabasha kurwanya imbaraga z'ubupapa, ninde wabasha kunesha ubupapa? Ku murongo wa 7 bavuga ngo ihabwa kurwanya abera no kubanesha. Ibi twarabibonye ukuntu ubupapa bwarenganyije itorero, bukarenganya abana b'Imana. Ihabwa no gutwara imiryango yose n'amoko yose n'indimi zose n'amahanga yose. Abari mu isi bose bazayiramya, umuntu wese izina rye ritanditswe mu gitabo cy'ubugingo cy'umwana w'intama watambwe uhereye ku kuremwa ku isi. Aya magambo atugaragarije buryo ki ubwami bw'ubupapa bugeranwa n'inyamaswa yo mu gihe 13 kandi bukageranwa na gahembe gato twabonye muri Daniyeli 8. Biratugaragariza uburyo ki abantu bose bazayikurikira, ndetse hano batugaragarije ko yahawe gutwara mami yose n'amoko yose byose, ubupapa bigashirwa mu biganza byayo. Nuvuga ngo abari mu isi bose uhereye ku muto ukageza ku mugaye ukageza ku mudendezo bose bazayiramya, keretse uw'izina rye ryanditswe mu gitabo cy'ubugingo. Uwo ni we wenyine utazaramya inyamaswa ubwo izaba yazuye umugara ishaka ko abantu bose bayiramya. Noneho tujyanukiye mu byerekezo 17 twongere twibutse naho ibyo twabonye. Ku murongo wa mbere avuga ngo haza umwe muri ba bamarayika 7 bari bafite za nzabya ndwi, arambwira ati, ngwino nkwereke iteka marayika ukomeye azacirwa wicaye ku mazi menshi, niwe abami bo mu isi basambanaga nawe, abari mu isi bagasinda inzoga nizo busambanyi bwe. Uyu murongo nayo uruzuzanya na ya mirongo ya mbere yose. Ikiduhishura nuko abari mu isi bazagira ubwo birukanka inyuma y'iri torero, bazagira ubwo birukanka inyuma y'abayobozi b'iri torero, aribwo bupapa biteze ko bubasha kugira icyo bubamarira. Ndetse ubupapa binyujije mu mayeri n'ingamba za politike zuzuye mu bucakura n'uburyarya, buzabasha kwigarurira isi yose buyitegeke. Abantu bose bazirukanka inyuma y'ubupapa batekereza ko ubupapa aribwo bubagize, aribwo bufite imbaraga, ndetse buzabasha kubupfukamira biringira ko bukorera Imana. Nyamara twamaje guhishurirwa na Bibiliya ko abantu binyuze mu gikorwa cyo kuramya ubupapa bazaba baramya Satani. Nuko rero ushobora guhita wibaza uti, se ibi bintu ni gute bizagerwaho? Ese ubupapa buzakoresha izihe strategy, cyangwa se ni ubuhe buryo ubupapa buzakoresha kugira ngo bubashe kwigarurira isi yose? Koko ibihugu birigenga muri iki gihe, dufite za politike zitandukanye mu bihugu bigiye bitandukanye, ni gute ubupapa buzabasha kubumbira isi yose hamwe? Nuko rero nshuti muvandimwe, ndagira ngo ibyo ari byo twitaho muri uyu mwanya, tumenye yuko ubupapa bufite uburyo bwatekereje bugomba kuzigarurira isi yose. Ari nabyo tugiye kureba ubu ngubu. Amagambo y'umwanditsi witwa Dave Hunt aboneka mu gitabo cye yiswe A Woman Rides the Beast cyo page 47 aravuga ngo ikirenzeho papa afite intumwa ibihumbi byinshi ku isi yose. Muri bo harimo abayezuiti, abatasi ba Columbus, abatasi ba Marita Opus Dei n'abandi, ndetse n'ikigo cy'umaneko cya Vatican. Mu by'ukuri icyo uyu munyabwenge ashaka kutugaragariza, nuko ashaka kutugaragariza ko ubupapa bwagabye ingabo, cyase bwagabye amashami hirya no hino ku isi, ibigo bigiye bitandukanye bugomba gukoresha kugira ngo ubone uko bwigarurira isi. Iyo tugiye mu byahishe 18 hatugaragariza amatsinda y'abantu yababajwe no kurimbuka kwa Babuloni, kandi muri amatsinda turasangamo abatunzi, tugasangamo abami bo ku isi, ndetse tugasangamo ngo
n'aberekeza b'ubwato. Aberekeza b'ubwato icyo basobanuye nawe bakoresha ingendo. Tekereza kugira ngo abo bantu bose ubupapa bashe kubabumbira hamwe ngo bigarurire, ni ibintu bitangaje. Nuko rero uyu munyabwenge witwa Dave Hunt aratubwira ngo ikirenzeho papa afite intumwa ibihumbi byinshi ku isi yose, muri bo harimo abayezuwiti, abatasi ba Columbus, abatasi ba Marita, Opus Dei n'abandi, ndetse n'ikigo cy'umaneko cya Vatican. Izi ni ingabo, ndetse si izi gusa, papa yagabye hirya no hino kugira ngo abone uko yigarurira isi. Kugira ngo rero dusobanukirwe n'izi mbaraga ubupapa bwagabye ku isi hirya no hino kugira ngo butegeke isi, ndagira ngo twite cyane kubitwa abayezuwiti. Twite cyane kubita abayezuwiti kuko binyuze mu mbaraga z'abayezuwiti nibwo za Opus Dei zabonetse, Freemasonry iraboneka, Opus Dei, Freemasonry ndetse na abatasi ba Columbus n'abatasi ba Marita, abo bagiye baboneka binyuze mu mbaraga z'abajezuwiti. Undi mwanditsi w'umunyabwenge hano witwa uyu mugabo Luigi de Sanctis mu gitabo yise Populi, Puseyism and Jesuitism yaranditse ngo none ni iki abayezuwiti bifuza kugeraho? Dukurikije icyo bavuga ko bashakira icyubahiro Imana yonyine, ariko iyo twitegereje neza tubona ko bifitiye intumbero yo kwigarurira isi gusa bakayitegeka. Biyemeje gukorera papa batizigama, kandi nawe batariho ntashobora kugumaho, bitewe n'uko ari bo bafatiye runini idini gatolika. Biyemeje kwishyira mu maboko y'abayoboye, kandi ubu nibo bafite impinduramatwara mu biganza byabo, kandi muri ubu buryo bibe mu izina rimwe cyangwa irindi, nibo bayoboye isi. Nta kintu kibi cyaruta igishuko. Nk'uko nabivuze mbere, igishuko ni ibintu biba ku muntu bibi cyane. Iyo rero bigeze ku gishuko gishobora gutuma ubura ubugingo buhoraho, icyo kiba ari ikibazo gikomeye. Ubu ngubu isi irakubwira ko ese niki twamenya ku miryango ishaka kuyobora isi, niki twamenya kuri Illuminati nk'urugero. And then the theory goes that these are bankers that want to control the world. Ibyo birakomeza bakatubwira ko ari abanyamabanki bashaka gutegeka isi, kandi ngo bafite amafaranga yo kubikora. Nuko ibyo nibyo batubwira muri isi y'iki gihe, ariko ntabwo ari byo Bibiliya ivuga. Nta hantu Bibiliya itubwira ko abanyamabanki cyangwa abatunzi bazayobora isi, ahubwo Bibiliya yivuga ko ubwo Babuloni yasenyukaga, abanyamabanki n'abanyabukungu bazaba baboroga kubera ko ubutunzi bwabo buzaba bugiye. Ibi rero biratangaje. Ubwo rero birasa nk'aho batunzwe n'iby'iyo Babuloni. Iyi systeme nizayobora iby'isi byose. Nuko bimeze. Ese ibyo byazamo n'abayobozi b'isi? Yego. Ese hazamo n'abayobozi b'amadini bo ku isi? Yego. Ese hazamo n'iby'ubukungu? Yego. Harimo ibintu byose, ariko isi yose isa nk'itabizi. Yesu arimo araboroga, arimo araririra Yerusalemu y'umwuka nk'uko yaririye Yerusalemu ya kera. Because this mother of prostitutes sits as queen and says, I will not be a widow, I will uyu never nyina marry. w'abamaraya She has swept the akomeje kwicara Reformation nk'umwamikazi under the akavuga ngo rug, ntabwo under the nzigera mba carpet. umupfakazi, The Counter-Reformation is kandi so ati sinzigera powerful mbabara. that there's Yakuyeho nobody left. ubugorozi She has infiltrated abishyira munsi y'ibirenge every bye, aspect kandi of imbaraga yo society. kurwanya ubugorozi afite irakomeye cyane ku religious buryo nta world. muntu n'umwe She uzasigara. rules the Yacengeye political muri world. buri She gace rules k'ubuzima the tubamo, economic kandi world. arayoboye. While she Ayoboye sits in a amadini yo ku tiny isi, enclave arayoboye called the Vatican, politike z'iki pretending gihe, to be arayoboye a little n'ubukungu church bw'iki that gihe, tries mu gihe to yicariye speak ahantu to hasa nk'aho ari hato hitwa It's sad. Vatika, maze twe tugatekereza ko ari agatorero gato Actually, it's karimo the karavugira mightiest isi. Ibi institution birababaje, that has birababaje ever cyane, existed mu gihe ari on cyo this kigo planet. gikomeye ku isi kurusha ibindi byose. Aravuga ngo ndi Imana kandi nta muntu n'umwe duhwanye, ntabwo nzigera mba umupfakazi, sinzabura urubyaro. Daniyeli 11:36 haravuga ngo uwo mwami azakora nk'uko ashatse, azishyira hejuru, azigira ukomeye, kandi azashaka kurwanya n'Imana ihoraho. This king of Babylon
uyu mwami wa Babuloni twamaje kugaragaza. Ndizera ko natanze ibihamya bihagije mu cyigisho cyitwa wino ya Babuloni, ku buryo ni mubyiga nta gicucu cyo gushidikanya muzagira ku biriho kuba iki gihe. Ariko nimwumve bizaba ku miryango itandukanye n'abami n'abamikazi n'ibikomangoma byo ku isi. Did you know that text? When the Lord returns, ese iryo jambo mwamurizi? Ubwo Yesu Kristo azagaruka, menshi mu bayobozi ba politiki bazakurwaho, babikunda cyangwa se batabishaka, ariko bagombye kuba barumvise. Ese umwami yarumvise ubwo Yona yavugaga avuga ku bibazo be bafite? Barumvise cyangwa ntibumvise? yes, he could, and there will be kings. Yego barumvise, yagombye ko yarumvise. Hari abami bagombye kuba barabyumvise bakabimenya, kuko amahanga yose ntabwo azavuga ngo oh. None reka tumenye ni gute bategeka isi. Bayitegeka binyuze mu muryango w'abayezuwiti n'uturyango tuyishamikiyeho, yaba ari Opus Dei, yaba ari abatasi ba Columbus n'abatasi ba Marita, bose bibumbiye hamwe mu cyitwa ibigo bikora mu bwiru biboneka mu itorero Gatolika, kandi ni benshi. Uyu muryango washyizwe tariki 15 z'ukwa munane mu 1544 n'umunya Espagne Ignatius Loyola, maze yemezwa na Papa. Kandi uyu muryango washyizwe kugira ngo urwanye ubugorozi, kandi Loyola yifuzaga ko uyu muryango uba intwari mu itorero rya Gatolika, kandi bibashiro kugira ngo bajye bubaha umusimbura wa Yesu gusa. Ibyo mfite kubereka ni uko itorero Gatolika ry'i Roma iyoboye buri kintu, bisobanuye ko rigomba kuyobora imiryango, ibigo byose bikora mu bwiru, n'imiryango yose ya politike n'amashaka ya politike n'ibigo by'amashuri, buri kimwe cyose, kuko bivuga ngo isi yose izubaha inyamaswa avuye mu nyanja. Oya saba Rockefeller cyangwa aba Rothschild cyangwa se ibindi. Rero niba aribo bayoboye isi, nyamara nanone bakaba ari ingabo z'ubupapa, ubu noneho dutangiye gusobanukirwa uburyo ubupapa burimo burakora kugira ngo ubone uko bwigarurira isi. Iyo ubajije abakatolike benshi ntabwo babasha gusobanurira imbaraga yishe inyuma y'abajesuite, ndetse iyo ubabajije bakuvuga ko abajesuite ari abantu b'abapadiri basanzwe bari aho, nk'uko bagira bitwa abadominikani, bakagira abamariste n'abandi, bakibwira ko ari umutwe w'abapadiri usanzwe ukora mu idini yabo. Ariko mu by'ukuri nyuma y'icyo cyitwa idini hari ikindi bo bifuza ndetse bahagurukiye gukora. Reka atekwa amagambo y'abanyabwenge gusa bo mu by'iyi si, turebe n'icyo umwuka w'abahanuzi abadivantiste bizera uvuga mu gitabo Ntambara Ikomeye page 170. Mu gitabo gito banditse ngo aho ubukristo bwarangwaga hose, abaprotestanti bari bibasiwe n'abanzi bakomeye. Intambwe za mbere zo gutsinda ubugorozi zari zaratewe, maze Roma ihamagaza ingabo nshya yiringiye kurimbura ubugorozi burundu. Muri icyo gihe hashizweho umuryango w'abayezuwiti, bari abicanyi ruharwa, ntibagiraga icyo batinya, kandi nibo bari bakomeye mu bambari bose ba Papa. Abayezuwiti bari baratandukanye n'inzira yose ibahuza n'abandi bantu ndetse n'ibigirira umuntu akamaro. Nta rukundo kamere rwabarangwagamo, imitekerereze myiza ndetse n'umutimanama byari byaracecekeshejwe burundu. Nta tegeko na rimwe bubahaga cyangwa ngo bagirane isano iyo ari yo yose n'abandi usibye abo mu muryango wabo, kandi nta yindi nshingano bari bafite uretse yo kwagura imbaraga zawo. Ubutumwa bwiza bwa Kristo bwari bwarashoboje ababuyobotse guhangana n'akaga no kwihanganira umubabaro, imbeho, inzara, umunaniro n'ubukene, ndetse no kuzamura ibendera ry'ukuri igihe bari imbere y'ingago zo kubakandiramo kugeza bapfuye imbere ya gereza ndetse n'imbere y'imambo zo gutwikirwaho, kugira ngo abayezuwiti barwanye abo bayobotse ubutumwa. Bacengeje mu bayoke babo umwuka wo gukabya ubwaka wabashobozaga kwihanganira ibyago byose ndetse no kurwanya imbaraga y'ukuri bifashishije intwaro zose z'ibinyoma. Kuri bo bwari ubugome bukomeye cyane ku buryo batinyaga kubukora, nta bushukanyi bukaze batinyaga gukora, ndetse nta no kwiyoberanya
bukomeye gute batakoraga, babaga bararahiriye kuba abakene no kwicisha bugufi iteka ryose, kandi byari umugambi wabo wateguwe neza ko bazagera ku bukungu no gukomera igihe birunduriye mu gikorwa cyo guhirika ubuprotestanti no kongera kwimakaza ubutware bwa papa. Hano nubwo aya magambo tutarangije, aratugaragariza imiterere nyakuri y'abayezuwiti. Abayezuwiti nta rukundo kamere, twabisomye mwabyumvise, kuriya niko bateye, iriya niyo mikorere yabo, nta kindi babereyeho ni ukurwanya ikintu cyose cyahaguruka ari imbaraga irwanya ubupapa. Nuko rero umwanzi wabo ukomeye ndetse no kurinda kugeza ubu ni ubuprotestanti, kuko binyuze mu mbaraga z'ubuprotestanti isi yose ibasha guhishurirwa ububi bw'itorero gatolika. Ariko iyo ubuprotestanti butsinzwe, isi ntibasha kuvanwa mu uwo mwijima w'icuraburindi ngo isobanurirwe ukuri. Niyo mpamvu umwanzi wabo ukomeye ari ubuprotestanti. Ariko nk'uko twabibonye, icyo bishakira ni uko bategeka isi kandi bakayiyobora, bakayigarura mu maboko y'ubupapa. Ibyo rero kugira ngo bigerweho bagomba kubanza bahirika ubuprotestanti. Papa Francis, papa uriho ndetse mbamenyeshe ko ari umujesuite, yatangaje aya magambo avuga ngo to understand Pope Francis look to the Jesuit, ngo kugira ngo mwumve imikorere ya Papa Francis nimurebe ibyo abajesuite bakoze cyangwa se bakora. Nuvuga ngo niba ushaka kumenya uburyo Papa Francis akora nk'umujesuite, witegereza imikorere ya Jesuite. Nk'uko rero tumaze kuyibona kandi turacyabona n'ibindi, nuko twasanze ko Jesuite ari abantu babi cyane, batagira urukundo, birunduriye mu kugarura icyubahiro cy'ubupapa, inzira byanyuramo iyo ari yo yose. Katwumve icyo World Scope Encyclopedia itubwira ku bayezuite. Abayezuite cyangwa umuryango wa Yesu ni ikigo gikorera mu idini gatolika ry'i Roma, cyashinzwe mu 1536 i Paris na Ignatius Loyola. Inshingano yabo ya mbere yari iyo gushyigikira ubupapa no kwita ku bakene mu idini gatolika. Inshingano yabo hanyuma yaje kuba iy'ingenzi, maze bituma uyu muryango wemerwa na Papa Paul wa gatatu mu 1540, maze umuyobozi wa mbere aba uwawushinze. Uburyo bubahaga papa byaje gutuma bamufasha kurwanya umwanzi we ukomeye ari we ubuprotestanti. Kubwo uru rugamba abayezuiti bihatiye cyane gukuza imbaraga za politiki, bituma uyu muryango uba abanyamurava bahagarariye papa muri gahunda z'isi. Kugira ngo bigerweho neza, uyu muryango wongewe imbaraga. Abayezuiti bahawe uburenganzira n'indi miryango yitaga ku bakene n'abapadiri, bubahaga umukuru wabo ndetse na papa gusa. Ibi byatumye bagira imbaraga nyinshi muri iyi si. Ikirenzeho, bihatiye kuba abantu bize cyane, byaje gutuma bicara ku ntebe zikomeye mu bahagarariye iyobokamana muri za kaminuza zo mu Burayi. Abayezuite bagerageje kurwanya ugukunda igihugu ahantu hose, ahubwo bagashaka ko abantu bakunda idini gatolika, bitewe n'uko bakoranye cyane n'ibihugu by'Ubuhinde, Ubuyapani, Ubushinwa n'Abusiniya. Umurimo w'iby'umwuka w'abayezuite waje guhuzwa no gukina politiki, kandi babikoze mu buryo bugaragara n'ubutagaragara. Banagira uruhare rukomeye mu ntambara zishingiye ku bukungu na politiki mu bihugu bakoreragamo. Mu mwaka w'1710 abagize uyu muryango bari bamaze kugera ku bihumbi 19 n'abagera ku 22 mu 1749, bitewe no gutwitinywa no gukekwaho ibibi n'abayobozi b'ibihugu baje kwirukanwa muri Portugal mu 1759, n'ibindi bihugu birakigana. Mu Bufaransa birukanwe burundu mu 1764. Nyuma y'imyaka 3 Espanyol nayo yanze kubemerera kuhaba. Mu 1773 Papa Clement wa 14 nawe yirukanye uwo muryango mu rwandiko rwe, ariko mu mwaka w'1814 baza gusubizwa isumbwe n'icyubahiro na Papa Pius wa 7. Imbaraga zabo mu idini gatolika zaje kugumya kwiyongera uhereye mu 1860 muri Leta Zunze za Amerika.
bahafite amashuri menshi azwi cyane ari muri New York, Washington, Georgetown, Baltimore, Buffalo, Missouri, New Orleans, Louisiana, Colorado, Ohio, Nebraska na San Francisco. Iyo ni Encyclopedia World Scope Encyclopedia ibavugaho. Andi magambo tubona nuko bazwiho ubuhemu, ubugome no guteza umutekano muke nk'uko ibi bihamya bibigaragaza. John Adams, perezida wa kabiri wa Leta Zunze za Amerika mu 1735 aho yabaye kugeza 1826, yandikiye umwe muri mubo yabayoboranaga avuga ku bayezuiti ati: ese utekereza ko batazatugeraho ndetse mu buryo bwiyoberanije? Ubizi niwe wabisobanura. Baza bambaye nk'abasiga amarangi, abasohora inyandiko, abanditsi ndetse n'abayobozi b'amashuri. Niba hari abantu bazwi bakwiriye urupfu rw'iteka mu isi n'ikuzimu, n'uyu muryango wa Loyola cyangwa se abajesuiti. Papa Clement wa 14 wahagaritse umuryango wa Yezuiti yavuze aya magambo ubwo yari agiye gupfa yishwe n'uburozi. Yaravuze ngo, narinzi ko bari abayezuite bumpe uburozi, ariko sinarinzi ko napfa nabi muri ubu buryo. Undi mwanditsi arandika ngo, umuryango wa Yezuite ni umwanzi w'umuntu. Isi yose yagombye guhagurukira kuwurwanya. Isi n'ijuru bakwishimira igituro cyawo. Mu gitabo cya Bill Hughes, The Secret Terrorist, mu mwaka wa 2000 yanditse ngo, ntabwo ari abapadiri gusa cyangwa ngo babe bafite idini, ni abacuruzi, abavoka, abanyamakuru ndetse n'abantu b'ingeri zitandukanye. Nta kibaranga cy'inyuma bafite wabamenyeraho, kandi bari hose mu muryango mugari w'abantu. Bashobora kwitwara uko bashatse nk'abamarayika b'umucyo cyangwa abakozi b'umwijima kugira ngo basohoze umugambi wabo ukomeye. Bose baba barize, bateguriwe kandi bararahiriye gutangira umurimo igihe cyose no kujya muri buri cyerekezo no gukora umurimo wose bahamagarirwa babitegetswe n'umuyobozi wabo. Nta muryango bagira, nta tsinda cyangwa igihugu, nta n'undi mubano bagirana n'abantu. Baba bareguriye ubuzima bwabo gukorera Papa w'i Roma. Iyi niyo miterere y'abayezuite, kandi ndagira ngo mbibutse ko impamvu turi kusoma ibi byose ni ukugira ngo dusobanukirwe niyihe mbaraga ubupapa bukoresha kugira ngo bwigarurire isi. Ese ni Papa ubwe ubasha gukoresha imbaraga za kwigarurira isi? Oya, ahubwo tumaje kubona ko ubupapa bwamaje kugaba ingabo hirya no hino ku isi kugira ngo babone uko bigarurira isi. Umugabo umwe mu wasotse mu bajesuite cyangwa se mu bayezuite witwa Alberto Rivera aratumenyesha icyo ubupapa cyangwa se icyo uburyo abayezuite bakora n'icyo bagamije kugeraho. Umugambi itorero gatolika ry'i Roma rifite nk'umugambi waryo ukomeye ni ugucengera, ni ukwinjira muri buri gace k'ubuzima aho itorero gatolika rishobora kubona uko ritegeka kandi rikabona uburenganzira bwo gukora, kugira ngo rishyireho ubuyobozi bushya bugiye gushyirwaho vuba. Ikibi bisobanuye ni uko bari mu myiteguro y'ubwo buyobozi bumwe ku isi. Itorero gatolika ry'i Roma kugera urugero ryashyizeho umuryango wa Jesuiti mu kinyejana cya 16 kurinda kugeza muri myaka yose turimo, bari mu myiteguro yo gucengera no kwinjira ahantu hose muri buri rwego rw'ubuzima kugira ngo babone uko bigarurira isi mu buryo bwa politike ndetse n'uburyo bw'imisengere. Babiloni y'iki gihe n'ibiyigize tugomba kumenya uyoboye muri uru ruhurirane n'uburyo bihisha mu buryo bw'ibanga mu bigo bikora mu bwiru kugira ngo bagere ku byo bashaka. Ibi bigomba kumenyeshwa abantu. Isi irimo irashukwa n'ibinyoma n'ibintu by'ibinyoma bagaragarizwa, kandi ibi byose bigendereye gutesha agaciro Yesu Kristo maze bikamushyira ku ruhande, bikazamura gusenga umuntu no gukurikira ibyo abantu bakoze.
iki kintu rero gikomeye kandi cyerekeza ku gakiza k'abantu kigomba gusobanurwa ku buryo abantu bagomba gufata ibyemezo bizima. Dukomeje gushaka ukuntu twasobanukirwa n'imbaraga z'abajesuite, ndagira ngo dusome n'indahiro yabo. Amwe mu magambo y'indahiro yabo ntabwo yose turuze kuyisoma, tuzayisoma mu kindi cyigisho kugira ngo mu by'ukuri tubashe kumenya icyo abajesuite ari cyo. Hano handitse ngo mu ndahiro yabo, iyo umujesuite wo mu rwego rwo hasi agiye kuzamurwa mu ntera, yinjizwa muri kiliziya yitwa The Chapel of the Covenant of the Order, aho asanga abandi bantu batatu ari bo umuyobozi mukuru uba ari kuri alitari, kuri buri ruhande hahagaze abigisha bakorera aho muri kiliziya, umwe afashe igitambaro gifite amabara abiri, umuhondo n'umweru. Ayo akaba azwi nk'amabara abapapa bakoresha. Undi afashe igitambaro cy'umukara n'inkota ndetse n'umusaraba w'umutuku hejuru y'ikimenyetso cy'agahanga n'amagufa abiri akoze ikimenyetso cyo gukuba. Hejuru handitsweho aya magambo Inri, kandi munsi handitswe aya magambo Iustrum Necere Jes Impius, asobanurwa ngo ni ukugira ngo nice urubozo kandi nsembeho abami n'abayobozi na za guverinoma ubutegetsi butumvira kandi bw'abahakanyi. Hasi haba hari umusaraba w'umutuku, aho urahira apfukama. Umuyobozi mukuru amuhereza umusaraba w'umukara muto uriho Yesu abambwe, akawufata mu kiganza cy'ibumoso akawushyira ku mutima we, kandi umuyobozi amuhereza inkota akayifata ku mutwe akayerekeza ku mutima we. Umuyobozi akomeza gufata ku kirindi cyayo, hanyuma akabwira uwo urahira amagambo akurikira. Umuyobozi mukuru aravuga ati: mwana wanjye wigishijwe gukora nk'indyarya mu bagatulika, ugomba kuba umugatulika no kuba amaneko muri bagenzi bawe b'abajesuite. Mwana, kutagira uwo wizera cyangwa wiringira. Mu bagorozi ugomba kuba umugorozi, mu bahugweno ugomba kuba umuhugweno, mu bakaruvini ugomba kuba umukaruvini, no mu baprotestanti ugomba kuba umuprotestanti usanzwe. Ugakora ku buryo bakugirira icyizere, ndetse ugashaka uko wabwiriza no ku ruhimbi rwabo, kandi nawe ugahakana wivuye inyuma idini yacu na papa, no kwicisha bugufi ukiyemeza no kuba umuyahudi mu bayahudi, kugira ngo ushobore gukusanya amakuru yose akenewe kubw'inyungu z'iri tegeko nk'umusirikare wizewe wa papa. Wigishijwe kubera rwihishwa imbuto z'ishyari mu matsinda y'abantu mu ntara na za leta zari ziri mu mahoro, ubazanamo ibikorwa byo kumena amaraso, ubashora mu ntambara hagati muri bo, gushyiraho impinduramatwara n'intambara z'abaturage. Mu bihugu byari bisanzwe byigenga kandi bikungahaye ndetse byibereye mu munezero, kwifatanya n'abarwana kandi ugakorana rwihishwa na mugenzi wawe w'umujesuiti, ushobora koherezwa ku rundi ruhande, ariko mu bigaragara mugakora nk'abahanganye kugira ngo itorero rizaba ari ryo ryunguka hanyuma mu ngamba zizafatwa zo kuzana amahoro. Kandi umenye ko iherezo risobanura impamvu wigishijwe inshingano yawe nk'amaneko, gukusanya imibare y'ibarushamibare, ibikorwa n'amakuru uko ushoboye kose aho yaturuka hose, gushaka uko washobora kose kugirirwa icyizere n'umuryango mugari wa protestanti n'abahakanyi b'uburyo bwose, ukagirirwa icyizere n'abacuruzi, abanyamabanki, abavoka, amashuri, za kaminuza, mu nteko zishinga amategeko, mu bashyiraho amategeko, abacamanza n'inama z'ibihugu, ndetse ukaba icyo ari cyo cyose ku bantu bose ku bushake bwa papa ufite abamukorera bamwitangiye kugeza ku gupfa. Aya magambo abayezuite ubwabo bivugira mu ndahiro yabo, murabona ko aza yuzuzanya neza n'ay'abanyabwenge biyise abanyamateka banditse, kandi nanone aza yuzuzanya n'ayo intumwa y'Imana yanditse mu gitabo cy'intambara ikomeye. Bose bahuriza ko abajesuite babereyeho guhirika uburyo bw'imitegekere busanzwe, hanyuma bakazamura systeme yabo y'imitegekere igomba kuzatuma ubupapa aribwo bwigarurira isi hanyuma, kuko abajesuite biyemeje gukora papa, byaba mu rupfu byaba uko byenda kose, biyemeje kumukorera no kumusubiza ku butegetsi
nyuma y'uko ubugorozi bwari bumaze kumwambura ubutegetsi bukurikije gusoma Bibiliya no kuyimenyesha abantu. Andi magambo asa nk'asoza abayezuite bavuga aravuga ngo umuyezuite aravuga ngo ndasezerana mvuga ko uburyo nibuboneka nzatuma habaho intambara zidashira, byaba mu ibanga cyangwa mu buryo bugaragara, ndwanya abahakanyi, abaprotestanti n'abigenga, uko nzahabwa gukora kumaraho no kubica urubozo mbakura ku isi nzima, kandi sinzarokora yaba igitsina, imyaka cyangwa impamvu yose yaboneka, kandi nzamanika nkureho ntogose nkarange, nkoresha uburyo bwo ari bwo bwose bwo kuniga cyangwa mpambe ari bazima abo bahakanye, shwanyaguze ibifu byabo na za nyababyeyi z'abagore babo, kandi nkubite ku rukuta uduto tw'impinja zabo. Nzakora ibyo byose kugira ngo mbamare ku isi. Ibyo nibiba bitashobotse gukorwa ku mugaragaro, nzakoresha igikombe kirimo uburozi, umugozi uniga, intebe y'amashanyarazi, isasu, ntitaye ku cyubahiro, ipeti cyangwa ubutware uwo muntu yaba afite, ubuzima uwo muntu yaba arimo bwose, uko ntabitegekwa kose n'intumwa ya papa cyangwa intumwa y'abankuriye muri uyu muryango. Kugira ngo abayezuite bashobore kugera ku byo bashaka kugeraho, bagomba gukoresha imbaraga ndengakamere ndetse n'umutima wa kimuntu ukabavamo kugira ngo babashe gukora ibyo bakora. Mushobora gutekereza ko ibi ngibi ubwabo bivugira ari amashengo cyangwa se ari ibintu abantu bashatse kubabeshyera, ariko nujya kwitegereza ukareba impfu z'abantu benshi zagiye zibaho, ndetse abantu bari bakomeye, harimo perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika nka Lincoln, Abraham Lincoln, hakaza Jeff Kennedy, hakaza n'abandi baperezida benshi ba Taylor n'abandi bagiye bicwa, kandi hakoreshejwe uburyo butandukanye bwo guhabwa uburozi, bwo guhabwa bwo kuraswa n'ibindi. Umuyezuite wasohotse mu bayezuite witwa Robert Rivera aradusobanurira ibikorwa n'uko babaga barateguwe uburyo bwo kumenya ukuntu bakwiriye kwica abantu. Twarahawe imyitozo mu bintu byinshi bitandukanye, mu butabire, mu bintu bijyanye n'uburozi no mu buryo bwose bw'intambara, kandi kuko byumvikana twe ntabwo twagombaga kujya muri ibyo bintu. Reka iki gisobanure, umujezuite winjijwe mu gikorwa ntabwo aba agomba kucyinjiramo ako kanya ngo agaragare nk'ugikora. Bo baba ari abanyabwenge bibere nk'ariya, bagomba gutegura ibintu byose. Ibi tufite kuri gahunda ya Abraham Lincoln. Abraham Lincoln ni perezida wa Amerika wishwe n'abajezuite, ariko nta mujezuite n'umwe wari uhari wagaragaraga ko yabyinjiyemo ako kanya, ariko abajezuite niwe bateguye buri kimwe, kandi niwe bateguye n'uwagombaga kwica uwo muperezida. Ibyo nibyo byabaye rero no kuri perezida Kennedy, ni kimwe no kuri Abraham Lincoln, kandi no kwicwa kwa Kennedy ni ikindi gihamya gishobora kugaragazwa igihe cyose. Kandi twabonye ko hano ugomba kwica atagomba kwita ku ipeti umuntu yaba afite, icyubahiro yaba afite. Cyangwa ngo uko waba uteye kose, imbaraga waba ufite zose, ubutware waba ufite bwose, niba udashaka kumvira ubupapa cyangwa se kumvira abayezuite, uba ugomba kwicwa. Ibi rero tubasha kubibona niko byagiye bigenda mu mateka kugeza ubu. Abantu benshi mu ntebe za politiki, kubera gutinya ibikorwa abayezuite bagiye bakora n'uburyo bagiye bica abantu, kugeza ubu biyemeje kubaha ubupapa. Wenda benshi babasha no gusobanukirwa ko ibyo barimo ari amakosa, ariko bitewe n'uko babona nta mbaraga bafite zo guhangana na sisitemu ubupapa bwubatse inyuze mu bajezuite, bahitamo kwiyemeza gupfukama no kwiyemeza kubumvira. Ikindi twabonye nabo ubwo bagiye bakomeza kwisubiramo basobanura, ni uko aribo bihishe inyuma y'intambara n'impinduramatwara na za jenoside zabayeho hano ku isi. Albert Pike yandikiye Mazini ku itariki ya 15 z'ukwa munani mu 1871, aho yamuhamagariraga ko hagomba kubaho ubuyobozi bw'isi, kandi akaba ari ubuyobozi ubw'amahanga yose azaba akorera munsi yabwo. Kandi kugira ngo ibyo bigerweho barabyize, kandi hari inyandiko nyinshi zibigaragaza. Nagaragaje bimwe kuko bamwe bavuga ngo ibi simbyizera na biriya simbyizera na biriya simbyizera. Hari amasoko yabyo hano, hari n'andi masoko kuri buri byose byo tugiye kureba. Rero biraturuka ku masoko atandukanye yavuze ibi bikurikira, kandi yagaragaje mu ndangamurange y'Ubwongereza, kandi byashobora kugaragara kugeza igihe byakuriwemo. Intambara mbere y'isi iyo gukuraho ubutegetsi bwa Charles mu Burusiya wari umurinzi w'Orthodox, maze
bazana umwami w'umuhakanyi w'umukoministe. Ese byarabaye? Yego. Ibyo byanditswe mbere yuko imyaka myinshi mbere yuko biba. Ibyo byanditswe mu 1921 kandi iyo ntambara yabaye mu 1914. Intambara ya kabiri y'isi nabyo byanditswe mbere yuko iba. Gushyamiranya Ubwongereza n'Ubudage hakongerwa ubukoministe nk'abahakana umuco wa Gikristo w'Abayuda maze bakazana ubwami bw'Ubuzayonisti muri Israeli. Ese byagize ku ntego yabo? Yego. Nyuma y'intambara Israeli uko imeze ubu yongeye kwiyubaka binyuze mu bufasha bw'Ubwongereza. Mu buryo buhagije, intambara ya gatatu y'isi ni intambara y'Iburasirazuba bwo hagati ishyamiranya Abayuda na Isilamu maze igakwira ku isi yose. Ibyo biratangaje. Ese ibyo biri kuba murabitekerezaho iki? Biragaragara nkaho tuyirimo. Hano andi magambo, Mazzini na Pike bashyizeho imishinga y'intambara 3 z'isi kugira ngo buri gihugu cyose kibe kiri mu buyobozi bw'isi. Intambara ya mbere y'isi yari iyo gukuraho ingoma ya Charles mu Burusiya. Intambara ya kabiri niyo kwemera ubumwe bw'Abasoviyete kuyobora Uburayi. Ya gatatu niyo kubera mu Burasirazuba bwo hagati y'Abasilamu n'Abayuda kandi izagaragara muri Armageddon. Biratangaje. Albert Pike yateguye intambara 3 z'isi mu rwandiko yandikiye Mazzini. Ese ni gute bizakorwa? Reka dusome ibyo Albert Pike yanditse byerekeye izi ntambara kandi nuko zagombaga gukorwa. Yaranditse ngo dukwiriye kongera imbaraga abatemera ko politiki n'iyobokamana bihura, tukazongera n'abahakanamana, kandi dukwiye kurimbura bigaragara kugira ngo bigaragarire amahanga ingaruka z'ubuhakanyi, inkomoko y'ubunyamaswa no guhera ku rugabano rwo kumena amaraso. Buri hantu abaturage bahamagariwe kwirwanaho ngo barwanye abarwanira impinduramatwara, ko ari byo bizakuraho abo barimbura iterambere n'imyitwarire n'ibinyoma byabwirwa ku Bukristo. Bazakira umucyo w'umwimerere binyuze mu mahame ya Lusiferi. Ukurimburwa k'Ubukristo n'ubuhakanamana byose birarwanywa kandi bikurwaho igihe kimwe. Mbega umugambi w'umunyabwenge! Ni ugukuraho ayo moko yombi, ayo washyizeho rimwe rikarwanya irindi. Washyizeho ubuhakanyi nko guhakana umucyo w'Ubukristo bwa Kiyuda. Hari izi ntambara zombi kugeza ubwo bakuranaho ubwabo, maze muri ibyo ugakuramo ubuyobozi bushya bw'isi, aho ukuramo imyemerere mishya, idini rishya kandi ari nayo mibi kurusha iya mbere, ariyo kuramya Satani. Ese iyo si imigambi y'ubwenge? Kugeza ubu n'intambara ya gatatu y'isi yarateguwe, kandi ibi byose byakozwe n'Abajesuite, kandi buri ntambara yabaga ifite ikigendereye yabashaga gutuma kigerwaho, kugira ngo hanyuma ubupapa aba ari bwo buzabona imbaraga, ari bwo bubona isumbwe, aba ari bwo bwigarurira isi yose buyitegeke. Nuko rero nuko Abajesuite bakora, nuko kandi uko nabivuze na kare kose, navuze ko Abajesuite nabo ubwabo ntabwo bakora bonyine, ahubwo Abajesuite nabo kugira ngo ibyo bashaka kugeraho babigereho, bashinze ibigo bitandukanye, cyangwa se kugira ngo nabo ibyo bashaka gukora babigereho, bashinze imitwe itandukanye bakoreramo, ariyo bita ibigo bikorera mu bwiru, cyangwa se secret societies. Izi secret societies ndetse n'ama-organization atandukanye niyo Abajesuite bakoreramo, hanyuma bo bakaba nk'abategetsi bari ku ruhembe rwo hejuru, bafite abo bagenda bayoboye bababwira mukora ibi, nabarababwira mukora ibi, nabarababwira mukora ibi, bukurikije n'icyo bashaka kugeraho ahantu baba bari. Imwe muri iyo miryango twayibonye harimo Opus Dei, hakazamo Club of Rome, hakazamo Bilderberg Group, hakazamo Trilateral Commission, hakazamo abatasi ba Marita, abatasi ba Columbus, Freemasonry. Ibyo ni ibigo cyangwa se ibigo bikorera mu bwiru, byose biyobowe n'Abajesuite, kandi byose bifite icyo bishaka kugeza ku bupapa bikurikije imikorere yabyo, byase imikorere byagiye bigenerwa. Nuko binyuze muri iyo mikorere y'ibyo bigo bibasha kugira icyo bageraho. Abadivantiste baburiwe hakiri kare bamenyeshwa n'intumwa y'Imana ko bagomba kwirinda gukora mu bigo bikora mu bwiru. Ntabwo ari ikintu cyatunguye Imana, ahubwo Imana risanzwe izi yuko ibigo bikora mu bwiru biriho kandi ko bizaboneka
kandi imenyesha abantu bayo kwitondera kujya gukorera ibigo bikora mu bwiru, kuko binyuze mu gukora ibigo bikora mu bwiru ni ugukorera ubupapa, kandi ni ugukorera abajesuite, kandi ni ugukorera Satani. Iri jambo gukora mu ibanga ni igitutsi kuri sosiyete yigenga, kandi twebwe nk'abantu mu buryo bukomeye kandi bw'amateka turarwanya ibigo bikora mu bwiru n'indahiro zikozwe mu ibanga ndetse no gukora mu buryo bw'ibanga. Muri iki gihe rero dufite itorero gatolika cyangwa se abajesuite bafite uwo bita Black Pope cyangwa se papa w'umwijima. Uyu papa w'umwijima niwe muyobozi w'abayezuite ku isi. Uyu muyobozi w'abayezuite ku isi niwe upanga gahunda z'isi zose, kandi nk'uko tubibona mu gitabo Kuzak, umubikira witwa Kuzak yanditse, avuga ko uyu Black Pope we avugana na Satani ubwe. Ibi ni ibintu bitangaje. Kuzak mu nyandiko ye yaranditse ngo umukuru w'abajesuite cyangwa se Black Pope avugana na Satani. Ubwo bishatse kuvuga ngo niba umukuru w'abajesuite avugana na Satani, bivuga ngo imigambi yabo yose iva kuri Satani. Niyo mpamvu twavuze ngo binyuze mu kubaha ubupapa abantu baba bubaha Satani. Abajesuite rero bafite ihame rivuga ngo itorero rigomba kuyobora isi, papa nawe akayobora itorero, hanyuma abajesuite nabo bakayobora papa. Urumva ko binyuze muri yo analishe cyangwa se uko gukurikirana k'ubutegetsi, itorero gatolika nk'uko twabimenyeshejwe n'ubuhanuzi niryo rigomba gutegeka isi, ariko noneho inyuma mu ibanga ubundi isi ikaba iyobowe, ibintu byose bikabishyirwa mu bikorwa n'aba bitwa abayezuiti. Ibyo bigo rero bikora mu bwiru biriho, kandi ni byinshi biratandukanye, bigenda bikorera ahantu hagiye hatandukanye. Dufite za Rotary Club International, ndetse na hano mu Rwanda tugiye tuhafite ibigo byinshi bitandukanye bya Jesuite ndetse n'ibya Rotary, kandi byose bikorera abayezuite. Ndagira ngo bamenyeshe ko nigeze gusoma inyandiko ivuga ko iyo babonye mu gihugu cyaza ukabona icyapa niyo cyaba kimwe cyabo, biba bisobanuye ko icyo gihugu kiri mu kaga, cyamaze kwigarurirwa n'imbaraga z'abayezuite. Nuko rero abayezuite binyuze mu ibyo bigo bikora mu bwiru, ndagira ngo mbabwire ko wenda mwarumvise icyo bita Illuminati. Illuminati ni bya bigo bikora mu bwiru biriye hamwe, bihita byiha izina ryitwa Illuminati, bisobanuye abamurikiwe. Illuminati rero igabanyijemo amatsinda agera kuri 6 ariyo ngiye kubabwira, kandi muri buze gusanga ko binyuze muri aya matsinda Illuminati igabanijemo, uraza gusanga ko isi yose yamaze kwigarurirwa. Illuminati ubwayo igizwe n'amatsinda abiri akomeye. Itsinda rya mbere ni itsinda ry'ubukungu n'amafaranga, itsinda rya kabiri ni itsinda ry'ibigo bikora mu bwiru. Noneho ibyo bigo uko ari bibiri bikomeye, ubukungu n'ibigo bikora mu bwiru, nabyo biragenda bikigabanyamo andi matsinda 4 ariyo ngiye kubabwira. Itsinda rya mbere ni itsinda rya politike, itsinda rya kabiri ni itsinda ry'ubumaneko, itsinda rya gatatu ni itsinda ry'amadini, itsinda rya kane ni itsinda ry'uburezi. Urumva binyuze muri ubu buryo urasanga ko isi yose nayo isi yose iri muri ubwo buryo bw'imitegekere bwa Illuminati. Kuri iyi si duhanganye n'abantu bakora mu ibanga kandi bakomeye, kandi bakora ibyo bageraho mu buryo bw'ibanga kugira ngo babone uko bigarurira ahantu hanini cyane. Baracengera aho gutera ku mugaragaro, baharanira guhirika ubutegetsi aho kunyura mu matora, bagatera abantu ubwoba aho kubarekera uburenganzira bwo guhitamo. Ni abarwanyi ba ninjoro aho kugira ngo abarwanyi bo manwa. Ni sisiteme yatwaye imbaraga z'abantu n'ibikoresho bikomeye, bakiyubakamo umuryango ukomeye cyane. Uwo muryango ukaba uhuriza hamwe imbaraga za gisirikare, z'ububanyi n'amahanga, ubumaneko, ubukungu, ubuhanga ndetse n'ibikorwa bya politike. Imyiteguro yabo irahishwa, ntabwo itangazwa. Amakosa yayo arahishwa, ntabwo avugwa mu binyamakuru. Ababarwanya barahagarikwa, ntabwo basingizwa. Ibyo bakora ntabwo byibazwaho, nta nkuru yabo ivugwa, nta banga ryigera ritangazwa. Bakora intambara y'amagambo mu gihe gito, kandi ntibaguma kubaho barwaniye intambara. Nta miyoborere myiza tuzigera twiringira cyangwa se tuzigera tubona kuri iyi si. Kandi niba iri mu buryo bw'imitegekere bwa Illuminati, urabona ko buri gapariti
cyese buri gace k'ubuzima tubasha kunyuramo gafite uruhande gaherereyemo muri aya matsinda yose nk'uko tumaze kuyabona. Kandi babwire ko Illuminati mu buryo bumwe cyangwa ubundi iyobowe n'abayezuite, kuko abayezuite bo bayobora ibigo bikora mu bwiru, kandi ibigo bikora mu bwiru nibyo bikora iyo organisation yitwa Illuminati. Nuko Illuminati nayo ikagira amashami hirya no hino ku isi, bibe mu buryo bw'ubumaneko, igisirikare, politike, ubukungu, uburezi ndetse n'amadini, hose ugasanga bagiye bafitemo amashami. Niyo mpamvu muri iki gihe usanga imbaraga zose ziri kugenda zigarurirwa n'ubupapa. Mu kinyamakuru The Catholic Herald turabonamo inkuru ivuga ngo God's plan is to unite all humanity. Iyo ni amagambo avugwa na Papa Francis, ngo umugambi w'Imana ni uwo guhuriza hamwe isi yose. Ahari wenda tubasha gutekereza ko ibi byavuzwe na Papa Francis ahari ari kwerereza Imana yo mu ijuru, ariko siko biri. Ahubwo hano ashaka kutugaragariza buryo ki ashaka gushyira imbere gahunda ye yo kubumbira hamwe isi yose akayitegeka. Nuko rero Illuminati ifite gahunda yo gushyiraho ubuyobozi bumwe ku isi, nk'uko byagenze mu gihe cya kera ubwo bubakaga umunara w'i Babeli. Abantu kubwo gushaka kugomera Imana bahisemo kwikorera umunara. Uyu munara bashaka kugira ngo bubake ubwami bwagombaga kubaho, kandi mu ntekerezo zabo ntabwo bari bafite gahunda yo kubaha Imana, ahubwo baravuze ngo reka twiyubakire umudugudu ukomeye hanyuma tureme izina rimenyekane. N'aba rero nicyo bashaka kugeraho. Ubwo Papa Francis avuga ngo umugambi w'Imana ni uwo kubumbira isi yose hamwe, nibyo koko Imana yakishimiye ko isi yose yibumbira hamwe, ariko Imana yo irashaka gutwara ubwoko bwayo ikabujyana mu ijuru. Nuko rero ubupapa cyangwa se abayezuiti cyangwa se ibigo bikora mu bwiru cyangwa se Illuminati bafite gahunda yo kubumbira isi yose hamwe, kugira ngo babone uko bashyiraho icyo bise ubuyobozi bumwe ku isi, bugomba kuzaba ari bwo buzaba buyoboye ibintu byose. Mu buyobozi bushya ku isi tuzaba turi munsi y'ukuboko kw'abayoboye, nta burenganzira, nta bwisanzure. Leta niyo izita ku nyungu zawe zose. Ubwo buyobozi bushya bashaka gushyiraho nta kindi buzaba bugendereye ni iki nk'uko tukibonye, kandi ikindi tubona ni icyavuzwe n'umuyobozi w'ikigo cya Loni cyitwa World Health Organization, cyangwa se ikigo cya Loni cyangwa se umuryango w'abibumbye gishinzwe ubuzima, witwa Dr. Brock Chirisong. Yaravuze ngo to achieve world government, kugira ngo tugere ku buyobozi bumwe bw'isi, it is necessary to remove from the minds of men their individualism. Tugomba gukura mu ntekerezo z'abantu ukwigenga uko ariko kose. Icya kabiri, loyalty to family tradition, no kubatandukanya n'imiryango yabo, ibyo gukunda imiryango bikavamo. Icya gatatu, national patriotism, tukabakuramo gukunda ibihugu byabo cyangwa se gukunda igihugu. Hanyuma icya kane, religious dogmas. Icya kane, kubakuramo iby'inyigisho z'iyobokamana baba bafite. Urumva umugambi w'ubu buyobozi bumwe buri gushaka gushyirwaho si umugambi mwiza kuri twe, ahubwo biratuzanira ingorane zikomeye. Bizatuma duhomba icyo turi cyo, individualism. Bizatuma duhomba gukunda imiryango yacu, bizatuma duhomba gukunda igihugu cyacu, ndetse bizatuma tureka iby'iyobokamana yacu. Ndetse Professor Walter White we asobanura ko binyuze muri ubuyobozi bushya bugiye gushyirwaho, hagiye kuzaremwa indi dini nshya izaba igendereye ku gusenga Satani mu buryo bweruye, aho Imana izibagirana, hanyuma ubwami butubaha Imana bukabasha gushyirwaho ku isi. Ubundi muri make uwo niwo mugambi w'ubuyobozi bumwe ku isi. Nuko rero kugira ngo ubuyobozi bumwe ku isi gerweho, ni uko icyitwa amadini kigomba kubanza gusenyuka, hanyuma bakabona uko barema icyo kindi iyo dini yindi izaba iri mu kugomera Imana ku rugero ruhanitse. Inkuru tubona hano iravuga ngo Obama seeks new international order. Ngo Obama arasaba ko hashyirwaho ubuyobozi bushya mpuzamahanga. Ibyo ni inyandiko z'abayobozi bagiye batandukanye, ndetse turabona na za video zigiye zitandukanye zitugaragariza uburyo n'abayobozi bari muri iyi systeme bamaze kwinjirwa na Jesuite, aho Jesuite babemeje ko bagomba gushyiraho ubuyobozi bumwe. Dukeneye ubuyobozi bumwe ku isi
ariko bufite imiterere igiye itandukanye mu bice bitandukanye by'isi. Imbere yacu tuhafite amahirwe yo gushyiraho ikintu kizatugira umumaro ndetse n'abazadukurikira, ubuyobozi bumwe ku isi, aho hazaba hari amategeko rusange atari amategeko y'agatsinda kamwe ukwako. Ayo mategeko akaba azaba ariyo ayoboye ibihugu byose. Nizera ko tuzabigeraho kandi tuzanesha. Dufite amahirwe akomeye y'uko ubuyobozi bushya buzashyirwaho, aho umuryango w'abibumbye uzakoresha amategeko yayo mu gushyiraho amahoro. Abanyacyubahiro b'ubumwe bw'i Burayi n'abahagarariye uyu muryango twahuriyemo, abashyitsi batandukanye, twahuriye hano kugira ngo tugire ibyo tugerageza hagati y'Uburayi na Leta Zunze Ubumwe za Amerika, no gushaka uko twashyiraho ubuyobozi bumwe ku isi twaharaniye igihe kinini. Ntabwo byigeze bibaho ko ubuyobozi bumwe bwashyirwaho binyuze mu nzira zitandukanye nyinshi cyangwa se ku buryo bw'isi yose, kandi nta gihe kigeze kibaho aho abantu bashoboye gusangira ubutegetsi ku buryo abantu babasha gusangira imiyoborere myiza ndetse no gusangira ubuhanga nko muri iki gihe. Iyi niyo si muherewemo impamyabushobozi. Ibi nibyo nshaka kubabwira mu gihe gito mfite. Nizera ko twe by'umwihariko mwe ishuri ryanyu mufite amahirwe menshi mu kuyobora no gushyiraho ubuyobozi bumwe ku isi muri iki kinyejana cya 21. Muri iki gihe cy'ibibazo, inshingano yacu ya mbere ni ugushyiraho ubuyobozi bumwe ku isi, igihe gishya aho tuzaba ntabwo dufitiye ibyihebe kandi dushikamye cyane ku butabera, dufite umutekano ku kibazo cy'amahoro. Ni igihe gishya aho ibihugu byose by'isi, uhereye iburasirazuba ukajya aho rirengera, mu majyaruguru n'amajyepfo, abantu bazabaho banezerewe mu bukungahari. Abantu benshi mu bihe byashize bashatse aya mahoro adasanzwe, ariko ntabwo byigeze bishoboka mu mbaraga bakoresheje icyo gihe. Ubu rero turimo turagerageza gushyiraho ubuyobozi bumwe ku isi, isi itandukanye n'iyo twari tuzi, isi aho amategeko azaba ariho azaba aruta ay'abashaka gushyiraho ayabo, aho ibihugu byose bizamenya ko bifite inshingano bisangiye kugira ngo tugere ku kwigenga ndetse n'ubutabera. Papa Benedicto nawe yaravuze ngo Pope calls for a new world order. Papa Benedicto yasabye ko hashyirwaho ubuyobozi bumwe mu kinyamakuru Brisbane Times cyo kuwa 9/2009. Papa Francis nawe muri 2015 baranditse inkuru Charisma News yaranditse ngo Pope Francis calls for a new world order again. Ngo Papa Francis yasabye ko hashyirwaho ubuyobozi bushya ku isi nanone. Aya ni amagambo y'ubupapa n'amagambo y'abayobozi batandukanye agaragaza ko iyi systeme cyangwa ubu buryo bwo gushyiraho ubuyobozi bushya ari ibintu byateguwe kandi birimo birakorwa mu maguru mashya. Andi magambo ya Papa Francis aravuga mu kinyamakuru Reuters nanone cyasohotse muri 2016, aravuga ngo Pope calls for a new economic order. Ngo Papa yasabye ko hashyirwaho ubuyobozi bushya mu by'ubukungu. Bivuga ngo ibintu bikenewe gushyirwaho mu maguru mashya ni ibi bikurikira: hagomba gushyirwaho ubuyobozi bushya mu by'ubukungu, hagomba gushyirwaho ubuyobozi bushya mu bya politiki, ndetse hagashyirwaho ubuyobozi bushya mu by'amadini cyangwa se hagashyirwaho idini imwe. Inkuru zirakomeza ngo Pope takes aim at global economic order in UN speech. Inkuru ya Al Jazeera iratubwira ngo Papa yagaragaje ubushake bwe cyangwa se intumbero afite byo gusaba ko hashyirwaho ubuyobozi bushya cyangwa se ubuyobozi buhuriweho n'isi yose mu by'ubukungu ku ijambo yavugiye mu muryango w'abibumbye. Aya ni amagambo Papa Francis yavuze ubwo yari mu muryango w'abibumbye
muri 2015 aho yingingiye isi yose gushiraho ubuyobozi bumwe byaba mu by'ubukungu, politike ndetse bashiraho n'idini imwe kugira ngo babone uko bahangana n'ibibazo bafite cyangwa se isi ihagazemo muri iki gihe. Ndagira ngo mbabwire ko nyuma y'iri jambo Papa Francis yavuze hashizweho ingamba 17. Mu gihe rero Papa Francis yaramaje kuvuga iri jambo muri Loni, nibwo hashizweho ingamba 17 zigomba gutuma 2030 isi yose izaba ifite ubuyobozi bumwe mu by'ubukungu, ibya politike ndetse n'iby'amadini. Ibyo turuzi kwigarukaho hanyuma. Iyi gahunda yo gushiraho ubuyobozi bumwe ku isi ntabwo ari abanyapolitike gusa ndetse n'idini gatolika bayiri inyuma. Hano dufite inkuru ngo Facebook Zuckerberg lobbies for a new world order. Uyu ni umuyobozi wa Facebook cyangwa se urubuga nkoranyambaga rwitwa Facebook, aho nayo iyi nkuru ivuga ngo umuyobozi wa Facebook nawe arifuza ko ubuyobozi bushya bwashirwaho. Nuko rero ubuyobozi bumwe burashaka gushirwaho mu rubuga rwa politike, kandi ubupapa mu buryo bumwe cyangwa ubundi nibwo bubwihisha inyuma. Sizi inkuru gusa dufite, kuko dufite n'izindi zitugaragariza ko uyu ari umugambi wateguwe ndetse wateguwe kera, ko ubuyobozi bumwe bwateguwe kera. Hano dufite inkuru ya Papa Yohani Paulo wa kabiri yasohotse mu kinyamakuru CNN cyo muri 2004. Inkuru ya CNN iravuga ngo Papa Yohani Paulo wa kabiri yinjiye mu mwaka mushya kuri uyu wa kane asaba ko hashirwaho amahoro mu burasirazuba bwo hagati na Afurika no gushyiraho ubuyobozi bushya ku isi. Nelson Mandela mu mwaka w'1994 nawe yaravuze ngo ubuyobozi bushya burimo burategurwa bugomba gushyiraho isi irangwa na demokarasi, amahoro n'ubukungahaye kuri bose. Mu kinyamakuru Philadelphia Inquirer cyo mu Gushyingo 1994. Aya ni amagambo y'abanyapolitike, n'amagambo y'abapapa, n'amagambo y'abandi bantu b'abanyabukungu bakomeye bakize, bose barimo barahamagarira ko bahamagara binginga basaba ko ubuyobozi bumwe mu by'ubukungu, mu bya politike ndetse n'idini imwe bigomba gushirwaho. Nuko rero ibyo ni ibintu bimwe birategurwa, kandi byose ubupapa nibwo bubyihishe inyuma. Dufite inkuru nanone zigiye zitandukanye. Nk'iyi nkuru iboneka mu kinyamakuru The Telegraph iratugaragariza buryo ki niba isi irimo irashakira hamwe ubuyobozi bumwe, reka bite kuba amagambo yacu gusa, n'inkuru ubwazo zitugaragarize ko ubupapa aribwo bugomba kuzayobora ubuyobozi bumwe igihe buzaba bushizwe. Iyi nkuru ya Telegraph iravuga ngo Pope Francis is a man of peace and immense political power. Ngo Papa Francis ni umugabo w'unyamahoro kandi ufite imbaraga zidasanzwe za politike. Nanone Shimon Peres akabari yarahoze ari perezida wa Isirayeli, nawe aravuga aya magambo abwira Papa Francis. Cyasa yavuga kuri Papa Francis, aravuga ngo Papa Francis is the only leader respected enough to end today's wars. Ngo Papa Francis niwe muyobozi wubashwe bihagije ubasha guhagarika intambara zose ziriho muri iki gihe. Ban Ki-moon umuyobozi uwahoze ayoboye Loni, nubwo iki gihe atari uyoboye ariko yahoze ayoboye ni wasimbuwe muri uyu mwaka turimo, nawe avuga aya magambo akurikira ngo Pope Francis a man of peace and purpose. Papa Francis umugabo w'umunyamahoro kandi w'umunyamigambi. Bishatse kuvuga ngo niba ubuyobozi bumwe bugiye gushirwaho, isi yose itumbiriye ubupapa nk'aho aribwo bubasha gushyiraho ubuyobozi bumwe ku isi kandi bukabikora neza. Uburayi bwo muri iki gihe bwamaje kwigarurwa n'imbaraga y'ubupapa, nk'uko nanone mbere Uburayi aribwo bwarigaruriwe n'ubupapa, no muri iki gihe nibwo bwabaye bwa mbere mu kwigarurirwa, aho ubu ngubu burimo bujya imbere y'ubupapa buyinginga ubupapa ko bwafasha Uburaya mu gukemura ibibazo bitandukanye Uburaya bufite. Nuko rero igihe ubuyobozi bumwe ku isi buzabushizweho, uyu nguyu uhimbazwa nk'aho ari we byiringiro by'isi, nanone niwe ugomba kwegurirwa ubutware akayobora, kugira ngo ibyo batekereza ko izo mbaraga batekereza ko afite aziyoboza isi, hanyuma bo uko babitekereza isi igira amahoro. Ngo Papa Francis more popular than Donald Trump and President Barack Obama in United States survey shows. Ngo Papa Francis niwe ukunzwe n'abaturage kurusha Perezida wa Donald Trump ndetse na Perezida Obama
muri leta zunze za Amerika. Tekereza, muri leta zunze za Amerika Papa Francis niwe wubashwe cyangwa se ukunzwe n'abaturage kurusha n'abaperezida babo. Iki ni ikimenyetso cy'uburyo imbaraga nizimara gukusanyirizwa hamwe nta wundi zizaherezwa, ni imbaraga zizaherezwa ubupapa. Ubwo Papa Francis yari muri New York mu mwaka wa 2015 yambitswe ikamba rya papa ukunzwe n'abaturage. Ibyo byose byagiye biba ni bigenda bitwereka imbaraga ubupapa bufite. Mwibuke ko hano turi kwigira hamwe amasomo abiri, ibyo twabonye muri Daniel 7 n'ibyo twabonye mu Byeshuwe 13 yewe n'ibyo twabonye mu Byeshuwe 17. Ayo masomo yose akagiye duhishurira uburyo ari umugore twabonye mu Byeshuwe 17 yagombaga kugirana imishyikirano n'abami bo kwisi ndetse n'abantu bari mu isi bakaba barasinze inzoga. Mu Byeshuwe 13 twabonye ko abari mu isi bose bakurikiye inyamaswa bayitangarira, kandi ngo abari mu isi bose bagomba kuzayiramya. Muri Daniel 7 twabonye ko mu minsi y'imperuka mu mwami, kandi ko umwami azarimbura bitangaje agakuraho abantu bose, n'ukuvanga agakuraho imitegekeri yose, ubuyobozi bwose akabwigarurira, hanyuma amahanga yose akamupfukamira. Nuko rero isi yose zirukanka inyuma y'ubupapa. Ikinyamakuru CNN Money kiravuga ngo Pope Francis gains 1 million Instagram followers in under 12 hours. Ikintu kidasanzwe cyabaye ubwo Papa Francis yajyaga gukoresha urubuga nkoranyambaga rwitwa Instagram, ngo Papa Francis yabonye abantu miliyoni yose imukurikira mu gihe kingana n'amasaha 12 gusa. Niwe muntu wa mbere ibi byari bibayeho, bishatse kugaragaza uburyo babe abanyapolitike, babe abanyabukungu, babe n'abaturage basanzwe bose barimo bariyumvamo imbaraga z'ubupapa ku rugero ruhanitse kurusha ikindi gihe cyaba cyarigeze kubaho. Papa Francis nawe rero hari ibyo yihamya, aratugaragariza icyo yifuza ndetse n'icyo yifuza kuba cyo. Hano yaranditse ngo Papa Francis read Robert Hugh Benson's Lord of the World to understand me. Ngo niba mushaka kumva imikorere yanjye musome igitabo cya Robert Hugh Benson kivuga ngo nyagasani w'isi. Bishatse kuvuga ngo Papa Francis matubwira ngo mumenye yuko kugira mumenye icyo nshaka gukora n'icyo nshaka kugeraho, ni mumenye ibi, ndashaka kuba nyagasani w'isi, umwami w'abami utegeka isi, nk'uko Gaddafi yavugaga ngo ni umwami w'abami wa Afrika. Na Papa Francis muri make arimo aratubwira ngo isi yose bisobanukirwa ibimenye ni nge mwami w'abami w'iyi si. Papa Francis arakomeza avuga ngo ikinyamakuru HuffPost kiravuga ngo Papa Francis wants to be president of the world. Ngo Papa Francis arashaka kuba perezida w'isi yose. Ibi ni bitangazamakuru bibivuga, ntabwo iba ari ubuhanuzi turimo turasoma, ahubwo turimo turabona ubuhanuzi busohora, kuko ubuhanuzi bwo bwatubwiye ko inyamaswa ave mu nyanja izigarurira isi yose kandi isi yose ikayikurikira. Twabonye ko muri Daniel 7 hazima umwami, kandi uwo mwami akazafite amayeri n'uburyaryo bwo kugira ngo yigarurire isi yose. Tubona mu Byeshuwe 17 ko umugore Yohana yabonye yategekaga abami bo kwisi ndetse n'amahanga yose agasinda inzoga abaha. Ibi rero n'ubuhanuzi busohora, ntabwo ari ubuhanuzi burimo burasomwa, ahubwo n'ubuhanuzi burimo burasohora mu gihe cyacu tububona, kuko tumenya ku buhanuzi bwasohoye tubisomye mu bitangazamakuru ndetse n'ibyo tugenda tubona mu biba biri kubaho mu gihe tuba turimo. Iyi nkuru nanone navuga ngo Pope calls for all religions to unite, kugira ngo ubuyobozi bumwe bugerweho. Iki cyumvikane neza, amadini yose agomba kwibumbira hamwe nk'uko abisi babitekereza. Amadini yose agomba kwibumbira hamwe kugira ngo ubuyobozi bumwe ku isi bugerweho, kugira ngo ya dini imwe bashaka gushiraho igomera Imana igerweho, nuko amadini yose agomba kwibumbira hamwe. Muri iki gihe rero nk'uko tuzabigaruka mu cyigisho cya 7 tuzabona ko amadini yose arimo bibumbira hamwe. Muri iki gihe dufite icyo bita impuzamatorero. Nimujya muri bamasanga amadini ya Giprotestanti yose arimo aragenda yibumbira hamwe mu kintu cyitwa impuzamatorero, aho bavuga ati muze twihurize hamwe n'ubundi nta kidutandukanya, ndetse twifatanye n'imbaraga z'ubupapa, dufatanyirize hamwe imbaraga kugira ngo dusenge Imana imwe. Bakifatanya n'abayisilamu, ababudiste, abahindu n'andi madini ya gipagane, maze ikibabaje bose bakavuga ngo dusenga Imana imwe. Mu by'ukuri ngenda hamya ntashidikanya ko atari Imana imwe dusenga. Abayisilamu basenga Allah,
tugasenga imana yo mu ijuru, n'abandi bafite ibindi basenga ibigirwamana bitavuga bitagira ubwenge, bityo no kubibumbira hamwe byose ukabyita imana, keretse atari imana ruhanga yaremye ijuru n'isi, ari indi mana dushatse kuvuga, kandi icyo nicyo gishaka kugerwaho. Papa Francis ubwo yari muri Amerika, mbibutse ko ari uruzinduko yagiriye muri Amerika muri 2015, nubwo rwari rutari rusanzwe kuko ari we wa mbere wabashije kugira urwo ruzinduko, yahamagariye isi yose ndetse ahamagarira abayobozi ba Leta Zunze Ubumwe za Amerika ko bagerageza gushyiraho icyitwa cyangwa se gushakira hamwe inyungu rusange, icyo bita common good, gushakira hamwe inyungu rusange. Ikinyamakuru Aletheia kiravuga ngo Pope to Congress, ngo papa yabwiye kongere cyangwa se inteko ishinga amategeko ya Amerika, yabwiye ngo love people like it is your job, ngo mukunde abantu nk'aho ari wo murimo wanyu, because it is, kuko ari wo murimo wanyu. Barakomeza bavuga ngo Francis urges lawmakers to focus on the people, ngo Francis yasabye abashiraho amategeko kwita ku bo bayoboye, not issues, ahubwo bite ku bo bayoboye kuruta kwita ku bibazo bindi bitandukanye. Work together for the common good, kandi bakorere hamwe mu gushakira hamwe icyiza cya rusange. Iki rero bita gushakira icyiza hamwe, icyiza cya rusange, nta kindi kigendereye, iki cyitwa gushakira hamwe icyiza cya rusange, nta kindi kigendereye ni ukugira ngo abantu bashukwe, batangire bareke uburenganzira bwabo, hanyuma bashakira hamwe icyiza cya rusange. Iyo ubupapa buze gushakira hamwe icyiza cya rusange, nta muntu uzana iby'uburenganzira bwe, mfite uburenganzira bwo gusenga, mfite uburenganzira bwo gukora iki n'iki. Iyo ushatse kubizana bakubwira ko icyo isi yitayeho ari gushakira hamwe icyiza cyangwa se icyiza cya rusange. Iyo rero nk'uko bagiye babisobanurana nyuma y'uko iyi nkuru isohoka, bagiye bagaragaza ko iyo ubupapa utangiye gusaba abantu gushakira hamwe icyiza cya rusange, biba bashatse kuvuga ko abantu bagomba kurekura uburenganzira bwabo, hanyuma bagashakira hamwe ibihuza abantu bibasha gutuma bagera ku cyo bifuza kugeraho. Nuko rero iyi agenda cyangwa se iyi gahunda yo gushakira hamwe icyiza cya rusange si ibyiza ituzanira, ahubwo ni ingorane zikomeye. Papa Francis rero ubwo yari nanone muri Amerika, yasuye Leta Zunze Ubumwe za Amerika, yagiriye ni ikiganiro muri Loni, kandi icyo kiganiro yagiriye muri Loni nk'uko twamaze kukibabwira, yasabye ko urwego rw'ubukungu rwakwitabwaho ndetse hagashyirwaho ubuyobozi bubumbira isi yose hamwe, ariko noneho mu by'ubukungu. Nyuma rero y'iyo nama, Loni yashyizeho ingamba 17 zigomba kuzubahirizwa n'ibihugu kugira ngo icyo bita iterambere rirambye rigerweho. Ikinyamakuru The Guardian kiravuga ngo world leaders agree sustainable development goals as it happened, ngo abayobozi b'isi bose bemeranyije ku ngingo z'iterambere rirambye. Iki kinyamakuru cyakomeza kivuga ngo after speeches from Pope Francis and the Nobel laureate Malala Yousafzai and songs from Shakira and Angelica Kidjo, ngo nyuma ijambo Papa Francis yavuze ndetse n'uyu muyobozi wahawe igihembo cy'amahoro witwa Malala, ndetse na nyuma y'indirimbo za Shakira n'uwitwa Angelique Kidjo, the ambitious agenda which aims to tackle poverty and climate change, ngo ingamba za Loni cyangwa se gahunda ikomeye Loni ifite ishaka kugeraho yo kurwanya ubukene ndetse n'ikibazo cy'ihindagurika ry'ibihe ndetse n'ubusumbane hagati y'abantu mu bihugu byose, yashizweho umukono n'ibihugu 193 mu itangiro ry'inama yamaze iminsi 3 y'umuryango w'abibumbye. Niko iyo nkuru ikomeza ivuga. Bishatse kuvuga ngo izi ngingo zashizweho umukono, kandi nk'uko tubibona ku rubuga rw'umuryango w'abibumbye, turabona ngo Sustainable Development Goals 17 goals to transform our world, ngo ingamba 17 zo guhindura iyi si. Uwo ni umugambi bafite, barifuza guhindura isi, bo niko babitekereza. Kandi nk'uko mwabonye iyi agenda, turasoma amagambo atangira wenda kugira ngo twumve iko bitari by'ibinyamakuru bisanzwe gusa, ahubwo na Loni ubwayo ibyivugira avuga ngo on 1st January 2016, ngo ku itariki ya mbere z'ukwa mbere 2016, the 17 Sustainable Development Goals and the 2030 Agenda
for Sustainable Development, adopted by World Leader in September 2015 at an historic UN Summit official come into force. Ngo kuri la tariki y'ukwa mbere 2016, tariki ya mbere z'ukwa mbere 2016, ingamba 17 zo kugira ngo iterambere rirambye rigerweho ndetse na gahunda y'umwaka wa 2030 y'iterambere igerweho. Izo ngingo uko 17 zizashizwe umukono mu mwaka wa 2015 zatangiye gukora uhereye ku tariki ya mbere z'ukwa mbere. Over the next 15 years, with these new goals that universally apply to all. Ngo mu myaka 15 iri imbere, izo ngamba nshyashya zigomba kuzubahirizwa ku isi hose kandi zikagezwa ku bantu bose. Countries will mobilize efforts to end all forms of poverty, fighting inequalities and tackle climate change. Ngo isi yose izabihanganye no kurwanya ubukene, kurwanya ubusumbane mu bantu ndetse n'ikibazo cy'ihungabana ry'ikirere cyangwa se icyo bita climate change cyangwa se ihungabana ry'ibihe. Kandi ngo nta muntu n'umwe ugomba gusiga inyuma. Ibyo nibyo umuryango w'abibumbye uvuga. Nuko ngo ufite gahunda cyangwa se ingingo 17 zigomba gushirwa mu bikorwa, kandi izo ngamba zigomba kuzatuma 2030 igera nta bukene bukiri ku isi, abantu bose bareshya, kandi rwose n'ikibazo cyo kwangirika kw'ikirere cyangwa se kw'ihindagurika ry'ibihe cyaramaje gukemurirwa ibibazo. Nkiri kuri iki kijyanye no guhindagurika kw'ibihe, ubupapa bwamaje gutangaza ko bwifuza gushyiraho umunsi umwe wo gusenga ariwo cyumweru kugira ngo bahangane n'ihungabana ry'ibihe. Iyi gahunda yo guhangana n'ihungabana ry'ibihe ubundi no mu bahanuzi bwa Adventist umunsi wa karindwi bwagaragazaga ko mu minsi y'imperuka ikibazo cy'ihungabana ry'ibihe kizaba ikibazo kizazamurwa hejuru, kizatuma ubupapa bugira isumbwe ndetse bugategeka isi ndetse bugashyiraho ubutware bwabwo bwo kuruhuka ku cyumweru. Nuko rero ibyo byose biri kugenda bisohora mu maso yacu, kandi abayobozi ba Loni, abayobozi ba politike b'ibihugu bagenda babishyira mu bikorwa, nubwo akenshi baba badasobanukiwe ibyo bari gushyira mu bikorwa ibyo ari byo. Turakomeza. Nyuma yo gusohoka kw'aya makuru, urubuga rwa internet Amazing Discoveries rukoraho Walter White ndetse n'abagenzi be bagerageje gukora ubusesenguzi bw'aya makuru no gushaka kugaragaza icyihishe inyuma y'uyu mugambi wa Loni. Akaba ari umugambi, ari ubupapa bufitemo gahunda ndetse n'abayobozi ba Loni bashaka kugira ngo bigerweho, kandi nta kintu bashaka kugera n'ubuyobozi bumwe ku isi. Hano bavuga ngo moving toward one world government and one world economy and one world religion. Ngo kugenda twerekeza ku buyobozi bumwe mu bya leta, ku buyobozi bumwe mu by'ubukungu ndetse n'idini imwe. Ibyo niko ikinyamakuru Amazing Discoveries kibivuga. Hano turasoma inkuru ivuga ngo from September 25 to September 27 the United Nations launched a new universal agenda. Guhera ku itariki ya 25 z'ukwa cyenda kugeza 27 umuryango w'abibumbye washyizeho gahunda nshya ihuriyeho n'isi yose ifitiye inyokomuntu. Those are not my words, they actually come directly out of the core document of this new agenda. Ngaya si amagambo yanjye, ahubwo aya magambo yakuwe mu nyandiko yasohowe isobanura iyo gahunda. The Pope traveled to New York City to give the address that tackled off this conference. Ngo Papa Francis yagiye muri New York aho yavuze ijambo ryafunguye iyi nama, thus giving his considerable endorsement to this new plan. Kandi avuga icyo yifuza kugira ngo uyu mugambi ugerweho. Virtually every nation on the entire planet willingly signed up for the 70 goals that are included in this plan. Ngo ibihugu byose bitabihatiwe byasinye ingingo 17 ziri muri uyu mugambi. But this turn of events made very few international headline. Ariko biratangaje kubona iki kintu gikomeye gutya kitaragaragajwe
mu binyamakuru byinshi. The United Nations is promising that if we all work together that we can turn our planet into some kind of utopia. Umuryango w'abibumbye uravuga ko nidukorera hamwe, urasezeranya isi yose ko nibakorera hamwe bazabasha guhindura iyi si bakayigira ubuturo bwiza bunejeje. But the truth is that all of these talk about unity must a very insidious agenda. Ariko igitangaje ni uko iki kintu kiri kwitwa ubumwe kibitse cyihishe inyuma y'undi mugambi ukomeye kandi uteje inkeke. The following comes from a recent piece by Paul M. Segura. Amagambo tugiye kubabwira yavuye mu magambo uyu muwanditsi Paul M. Segura yanditse, akaba yaranditse igitabo yise Babylon Code. Aya magambo yanditswe n'uyu mugabo ashaka gusobanura mu by'ukuri iby'iyi agenda nshyashya ya Loni, kandi Loni ifite ibigiriwemo inama n'ubupapa. Dore umugabo ko yanditse: The UN is not asking permission but issuing a command that the entire planet will commit to 70 sustainable development goals and 169 sustainable development targets designed to radically transform the world by 2015. Ngo ntabwo umuryango w'abibumbye umuri ku burenganzira, ahubwo urimo uratanga itegeko ku isi hose ko abantu bose bagomba kubahiriza ingingo 17 ziri muri agenda yo gushyiraho iterambere rirambye, ndetse no gusinya ingingo zirenga 169 zisobanura icyo Loni yifuza kugeraho. Kandi ibi byose bikaba byarashyizweho kugira ngo birindure isi mbere y'umwaka wa 2030. The UN 2030, iyi gahunda ya Loni ya 2030 ikaba ishyigikiwe n'ubupapa, izaba igendere gushyira mu bikorwa indi gahunda yari isanzweho yitwa gahunda ya 21. Binyuze mu bitangazamakuru biyobowe, abantu bazigishwa cyangwa se bazabwirwa ko ibi ari ukugira ngo babakize ihungabana ry'ikirere ndetse bakureho n'ikibazo cy'ubukene. But that is not the true agenda of Agenda 21. Ariko iyo ntari we mugambi wihishe inyuma ya gahunda ya 21. The true agenda of Agenda 21, umugambi wihishe inyuma ya gahunda 21, is to establish a global government, ni ugushyiraho ubuyobozi bumwe ku isi, a global economic system, n'ubuyobozi bumwe mu by'ubukungu, and a global religion, ndetse n'itorero rimwe. When the UN Secretary General Ban Ki-moon spoke of a dream of a world of peace and dignity for all, ngiyo ubwo umuyobozi wa Loni cyangwa se umunyamabanga wa Loni Ban Ki-moon yavugaga ko afite indoto z'isi yuzuye amahoro n'icyubahiro kuri bose. This is no different than when the communists promised the people a workers paradise. Ibi ntaho utandukaniye n'ukuntu abakomunisite basezeranyije abo bayoboye cyangwa se abakozi isi imeze nka paradizo, nyamara ari ubucakara babajyanagamo. Icyo rero ubu busesenguzi ubundi bushaka kugaragaza ni ukugaragaza ko nubwo ingingo 17 zasinwe zo kugira ngo 2030 isi ibifite amahoro, abantu bose bareshya, ubukene bwarashize ndetse n'ihungabana ry'ikirere ryararangiye, mu by'ukuri iyi agenda nta kindi ngendereye si ugushyiraho ibyo, ahubwo ni ugushyiraho ubuyobozi bumwe ku isi mu by'ubukungu, mu bya politike ndetse n'idini imwe ku isi. Uwo ni umugambi wabo kandi niwo bifuza kugeraho. Iyi video tugiye kubona ni video umuryango w'abibumbye wasohoye igaragaza uburyo 2020 uzaba ari umwaka wo gukerererwa niba ibihugu bizaba bitarafata imyanzuro ku kibazo cy'indagurika ry'ibihe. Noneho 2030 akaba ari igihe imyanzuro y'iterambere rirambye igomba kuba yamaje gushyirwa mu bikorwa. Hanyuma 2050 isi ikazaba irimo irakoresha inganda zitasohora ibyuka bibi ndetse n'imodoka n'ibindi byose by'iterambere bitanduza ikirere, aho isi yose izaba iri mu mutekano n'amahoro n'umunezero.
gukerererwa bishobora kuzana ingaruka zikomeye. Sorry, man, but it's too late. I can't slow down. What time is it, Frank? 2:59. You have no concept of time. Our registration ended at 3. Please. I'm sorry that you're late. Ibihe byinshi gukerererwa bizana ingaruka ku buzima bw'abantu ku buryo bishobora kuzana n'urupfu. The ship will detonate in 10 minutes. Iyo bigeze ku kibazo cy'ihindagurika ry'ibihe, kubara ibihe bireba buri kintu. Ntabwo tugomba gukerererwa. Izi ni inshingano zikomeye zireba b'iki gihe. Noneho hanyuma tuzabaho mu buzima bunejeje. I got it. Hang in there, baby. Impinduka zikomeye zigomba kubaho ndetse zirategetswe mbere y'umwaka wa 2020. Bityo nshuti bavandimwe nimushukwe, ubu papa ufite gahunda ikomeye kandi burimo burihutisha. Namwe nimutekereze 2030, ibi byose tuvuga bigomba kuba byarangiye bikurikije uko bo babitegura. Nubwo Imana binyuze muri gahunda yayo ishobora gukereza ibintu bikamara igihe runaka, ariko muri gahunda ya Loni irifuza ko ibintu byakwihuta, ndetse ubu papa burifuza gushyiraho ubuyobozi bumwe ku isi. Kandi nk'uko inkuru twagiye tuzibona, twabonye ko igihe ubuyobozi bumwe bushyizweho nta wundi wabuyobora uretse Papa Francis cyangwa se ubupapa. Wenda ashobora kuba hariho n'undi mupapa, bitewe n'uko biragaragara ko muri iki gihe ubupapa aribwo bufite imbaraga kurusha izindi za guverinoma zose zaba ziriho. Nuko rero bitukurikije ibihe turimo uburyo bigoranye n'uburyo iyi si irimo irivumbagatanya cyane, abantu batangiye kwibaza iby'intambara ya gatatu y'isi. Hano tuhafite inkuru ivuga ngo Google searches for World War III and Trump war hit all time high. Ngo ubushakashatsi kuri internet kuri Google bukomeje gushaka cyane iby'intambara ya gatatu ndetse n'intambara za Trump. Uvuga ngo Bibiliya y'ubundi yaratubwiye ngo abantu bazagushwa igihumure no kwibwira ibyenda kuba. Turi mu bihe bidasanzwe, Yesu Kristo ari hafi kugaruka. Ibimenyetso byose yavuze birimo biragenda bisohora. Ubuhanuzi buri gusohora mu maso yacu nk'uko tugenda tubusesengura. Abantu bakomeje guhangayikishwa no kwibaza ibigomba kubaho, ku buryo abantu batangiye gushaka cyane ku mbuga za interinete bibaza ibyo intambara ya gatatu y'isi. Inkuru ya Washington Post iravuga ngo Google searches for World War III by month. Baragaragaza ko urebye kuri iyi chat cyangwa se statistique, iyi chat igaragaza statistique cyangwa se ibarushamibare, riragaragaza ko mu mwaka wa 2013 nyuma ya 2015 bishatse 2016 na 2017 abantu bashaka ubushakashatsi kuri internet, abantu bibaza ku ntambara ya gatatu y'isi bukomeje kwiyongera. Nanone niki kinyamakuru cyatangaza ngo people googling World III more than ever. Ngo abantu bakomeje kujya kuri Google bakora ubushakashatsi bw'intambara ya gatatu kurusha ikindi gihe cyabayeho. Kubera iki? Nuko barabona ibintu mu isi bidasanzwe, kwivumbagatanya, intambara, impuha z'intambara. Ibyo byose birabahangayikishije mu bwonko, bigatuma bibaza ko intambara ya gatatu ishobora kuba igiye kubaho, kandi ahubwo ibi biraduteguriza kugaruka kwa Yesu Kristo. Kandi nanone ibi nabyo byaje gusemburwa nubwo Papa Francis yavugaga avuga ku gikorwa cy'ubwicanyi cyabaye mu Bufaransa, atangaza ko icyo cyabaye ari agace gato k'intambara ya gatatu. Namwe ni mwibaza umuyobozi w'itoro Gatolika ni gutamenya ko igikorwa cyabaye ari agace gato k'intambara ya gatatu. Nuko ibi byose bitegurirwa mu biganza bye, ndetse abayezuite n'umuyobozi wabo Black Pope. Ubu ngubu tukaba dufite witwa Azusa atowe vuba aha, bakaba bafite gahunda yo gushyiraho intambara ya gatatu y'isi kugira ngo babone uko bazamukira mu ubwo butware bw'intambara ya gatatu y'isi cyangwa se mu kwivumbagatanya, hanyuma bakarimbura za guverinoma zose n'uburyo bw'imitegekere bwose, hanyuma bakazamura ubwabo bateguye igihe kirekire. Nuko rero ibi bikomeza guhangayikisha abantu, bikomeje kuzura isi, aho Perezida Trump aretse gutangaza ko
niba Koreya idahagaritse ibikorwa byayo byo gutera ubwoba ndetse no kurasa ibisasu bikomeye bibasha kuraswa bivuye muri Koreya bikaraswa muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ko aho Trump yavuze ngo we will be met with fire and fury, ko Koreya Just Trump azatera Koreya afite umujinya n'umuriro mwinshi. Koreya y'Amajyaruguru ntabwo bigiteye Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Tuzabaterana umujinya n'umuriro mwinshi, ibyo isi itigeze ibona. Yakomeje kugenda atera ubwoba kugeza ubwo twumva twaramurambiwe, kandi nk'uko nabivuze bazasakirana n'umuriro n'uburakari ndetse n'imbaraga zikomeye nk'uko nabivuze isi itigeze ibona. Murakoze. Ariko ibyo nabyo nubwo abyibaza bivuga gutyo, ari umuyobozi w'igihugu gikomeye nka Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ntabwo byumvikanaho n'Ubushinwa, kuko ahubwo Ubushinwa bwo mu kinyamakuru Washington Post kirimo kiramusaba Ubushinwa ngo China demands US immediately withdraw North Korea sanction ones will hit ties. Aho igihugu cy'Ubushinwa kandi nacyo ni igihugu gikomeye ku isi, ntekereza ko aricyo gikurikira Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu gukomera. Mu gihe Trump avuga ko agiye gutera Koreya akoresheje imbaraga n'uburakari cyangwa se n'umuriro, Ubushinwa burimo burasaba kugabanya amahane, agakuraho ibihano yageneye Koreya y'Amajyaruguru. Ku kutumvikanira hagati y'ibihugu bikomeye, urabona Uburusiya, Koreya y'Amajyaruguru, ukaza kuri Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'Ubushinwa, bakubana nibyo bikomeje guhangayikisha isi yose, bakibaza ikizaza hanyuma y'ibi byose. Kandi ibi byose ni gahunda yateguwe neza n'abajesuiti kugira ngo babone uko babigarurira isi yose ibone ko ntacyo ishoboye, hanyuma itanga imbaraga ihereza ubupapa, hanyuma ubupapa aribwo butegeka isi nk'uko bwabyifuje igihe kirekire. Nuko rero nshuti bavandimwe, ubuhanuzi twavuga bwinshi, twasobanura byinshi. Icyo tubashije kubona ni uko tubonye ko binyuze mu buryo ubupapa bwateguye, bukacisha mu bigo byabwo ndetse n'umubambari babwo aribo bajesuite n'ibigo bikora mu bwiri na Illuminati, bafite gahunda yo gutegeka isi. Barashaka kuyitegeka byange bikunde icyo byasaba cyose, kandi ni ukuri uretse Imana ubwayo izabakoma mu nkokora, ibi bintu bagombye kuzabigeraho. Nagira ngo mbabwire ko rero aya mayeri yose ubupapa burimo gukoresha n'uburyarya nibyo twasobanuriwe mu gitabo cya Daniyeli, bavuga ngo azagira imigambi ituma abashishwa byose n'uburyarya. Wakwibaza uburyo isi yose yakwigarurirwa muri ubu buryo nk'ubwo turi kubona. Ni ukubera yuko ubupapa bufite gahunda z'uburyarya ku buryo isi yose yisanga yafatiwe mu mutego itazi uko yabyitwaramo. Twibuke ko Bibiliya yavuze ko isi yose izayoboka ubupapa keretse amazina yabo yanditswe mu gitabo cy'ubugingo. Icyo nakwifuriza ni uko waharanira ko izina ryawe ryandikwa mu gitabo cy'ubugingo, aho ritazasibangana habe na gato, kandi aho Imana itazibagirwa ko izina ryawe rihanditswe, kandi ubwo Yesu Kristo agiye kuza kwimika ubwami bwe akazakugorora ubugingo buhoraho. Nuko rero mu byigisho bizakurikira tuzabona uburyo ubupapa bugiye gukomeza gushaka ukuntu bwategeka isi, kandi kugira ngo bigerweho amadini yose agomba kwigarurirwa, kandi ubupapa buzumva ko icyubahiro cyabwo kigezweho ari uko bamaze gushyiraho ugusenga ku cyumweru, kuko binyuze mu gusenga ku cyumweru ubupapa niho ubutwari bwabwo bugaragarira, kandi niho bubasha kumva ko bufite isumbwe haba ku Mana ndetse no ku bantu. Nuko rero ibi byose tuzabona mu byigisho bizaza. Icyo naguhamagarira kandi nkwingingira ni uko kwitandukanya na systeme iyoboye isi, hanyuma ukifatanya n'Imana, ukumva imiburo yayo aho ivuga iti ngwino ndakuruhura, imiruho yose ibiguhangayikishije ndabyikorera kandi nzakuraga ubugingo buhoraho. Mwibutse ko abanditswe mu gitabo cy'umwana w'Imana ari bo bonyine, igitabo cy'ubugingo, ari bo bonyine bazaraga ubugingo buhoraho, kandi ari bo bonyine bazabasha kutaramya iyi nyamaswa, mu gihe abandi bose abakomeye, baba abatunzi, baba boroheje, baba b'imbata, baba umudendezo, bose tumaze kubona ko bari kugenda bigarurirwa n'imbaraga z'ubupapa kandi ntaho guhungira bafite. Icyo nahamagara ni uko twakwiyomatanya n'Imana tukifatanya nabo, ahari iki cyaba ari cyo gihe Yesu Kristo agiye kwimika ubwami bwe ku isi.